Ikintu uyu munsi tugarukaho cyane, ikijyanye n'abarozi, uburyo bagenda batumaraho abantu. Ubundi umuntu ukuroga ntabwo aba akwifuriza kubaho. Ubundi kabone niyo yaguha ubugaburano. Ubundi uburozi burimo amoko menshi. Hari uburozi bw'ubugaburano, hakaba uburozi bw'ubwoherezanyo, hakaba ubutegano n'ubuhuherano, ari nabwo bw'ubwo twavuze nyine haruguru bw'ubwoherezanyo. Hari amahuheranyo, ni nayo bwo bwoherezanyo n'amahuheranyo nicyo kimwe. Kimwe. Rero uyu munsi ndabivugaho byose, ngaragaza n'ibimenyetso, kuko hari abantu benshi bajya kwa muganga hasanzwe ha kizungu. Twe turi abavuzi ba gakondo, ariko gakondo yacu ubundi nk'abenegihugu tuyihagararaho 100% kugira ngo duhangane n'ibibazo bagenzi bacu baba baduteje. Reka twivugire ku marozi. Rero amarozi y'ubugaburano, hari uburozi baguha bugahita bukwica ako kanya. Ubwo ni uburozi bavuga ngo baguha nyine bakugaburiye, bugahita bukwangiza ako kanya, ukaribwa mu nda, mu nda hakamera nabi, ukumva ubuzunze isereri, ukumva kandi wari muzima. Wajya kwa muganga bagapima indwara bakayibura. Iyo bayibuze rero, icyo gihe birangira n'ubuzima bwawe ububuze. Niyo mpamvu abavuzi gakondo buriya dufasha abantu indwara zikomeye nk'izo ziba zananiranye. Kandi iyo bakize, urumva kera aho baduhaga n'inka ba sogokuru, iyo kuvuraga nk'uko ugakira. Umuntu yakira akakugabira. Ariko twe uyu munsi ntibatugabira, ahubwo baduha amafaranga. Ayo mafaranga nubwo wenda aba atari menshi, Ako yazagura. arashyira akagwira. Arashyira akagwira, kubera ko icyo gihe amafaranga ntabwo yabaga ariho cyane, byabaga bimurenze, akavuga ati: "Muri za nka mfite eshanu, reka muhemo imwe." Ndamugabira. Nari mfuye. Rero amarozi ubugaburano, ntabwo umuntu ashobora kukuroga ngo umenye ko akuroze. Umenye ko agiye kuguha uburozi, ntabwo waba ukibiriye, ahubwo uraburya bukagenda bukakwangiza, bwamara kukwangiza ugatangira kumva urwaye. Hari abatamenya ko barozwe rero. Hari abatamenya ko baroze. Bikarangira agiye kwa muganga, urunsi akarinda iyo agwayo. Rero uyu munsi uburozi tuvura, hari ubugaburano, ubwo navuze buryana mu nda, noneho bikarangira Kaza ubufuterano. Hakaza ubwo burozi bundi bw'ubwoherezanyo. Ni ibintu bakoherereza waba uryamye cyangwa waba uri no kugenda, bushobora kugufata. Ese bukora gute? Abantu bakoresha uburozi bw'ubwoherezanyo ni abantu bafite uburozi busa nka magic, nka buri magie. Buri magic. Ni izindi mbaraga ariko ziri magic, ariko ziba zifite na esprit satanique, kuko urumva hari izindi mbaraga abanza guhamagara kugira ngo zimufashe kujya kuroga wa muntu. Izo mbaraga rero ahamagara, ya connexion aba afite nizo akoresha. Uyu munsi uburozi bw'ubwoherezanyo hari ubu burimo amoko abiri. Hari abakoresha amashitani, hari abakoresha ibitega, hari abakoresha amahembe, hari abakoresha za nyabingi. Ibyo byose ni ibintu bifashisha iyo bagiye kuroga. Biterwa n'umurozi imbaraga afite. Ushobora gukoresha bimwe muri ibyo: amashitani, ibitega, amahembe, za nyabingi, ibintu nk'ibyo. Noneho hari n'abakoresha rero abazimu. Ubwo ni umuvandimwe, ni abantu batumvikana, akaba kubera ko abazi igisekuru cyawe, akajya mu bakurambere akabagutonya, Abatongera. akavuga ati: "Runaka wa runaka amereye nabi." Ubwo rero icyo gihe ibyo yohereje, avuga ati: "Uriya niwe ufite ibintu, niwe ugize ute, niwe ukize, mugende mumurebe rwose, njye yarananyanze." Biraza bikakumaraho amatungo. Abakurambere bawe nyine. Biraza bikakumaraho amatungo. Kumbe wigize ikinani, ntabwo ubana n'abantu neza. Bya bintu byawe byose bigashira. Uyu munsi abantu benshi barwaye inyasi y'imiryango imwe n'imwe itumvikana n'iyindi. Ibyo rero bituma imiryango kugira ngo itere imbere, ahubwo bibaviramo guhora mu bibazo, mu burwara, mu kuba wabura ibintu. Nk'izo nka zigapfa, cyangwa izo hene, cyangwa n'ibindi wari woroye. Mu Kinyarwanda. Ariko bifitanye isano no kuba famille yawe mutabanye neza. Icyo nsaba abantu ni ukuba bajya bagerageza kumvikana. Waba ukize, ntiyumve yuko abo muvukana ubwo wabarenzeho, mukagerageza kubana neza. Kuko uyu munsi ntabwo abantu bose bakirira rimwe. Abantu bagenda babona amahirwe bitandukanye. Ni ukuvuga ngo hari icyo bita promotion. Uyu munsi ndashobora kuba mfite promotion, ya promotion yanjye ninyitwara neza izafasha abavandimwe banjye, ifashe n'umuryango wanjye, yemwe bigire n'inyungu igihugu. Ako kari akanyuzemo. Njyewe ndi muganga, ntanga inama, ariko noneho icyo turi kwigisha ni ikijyanye n'amarozi. Uyu munsi ushobora kwibaza ngo: ese ubwo burozi bw'ubwoherezanyo numvise bufitanye isano no kuba hari umuntu mufitanye ibibazo? Ari nabwo nzagaruka mu kiganiro kindi, nzagaragaza ubuvuzi gakondo butangirira hehe, burangirira hehe. Ese irangira ry'ubuvuzi gakondo ku muvuzi gakondo ni irihe? Iri. Atangiye, ndatangiye nka Sagihanga. Ese nzarangiza gute ubuvuzi bwanjye gakondo? Ese abazankomokaho bazabukora neza? Nimba utegura nabi, sinsige map neza, abazankomokaho ntacyo bizabamarira. Nta na kimwe bizabamarira. Ariko nimbikora neza, nkabikora nk'umwuga, nkabikora mbikunze, abankomokaho nabo bazabizamukiraho, bubaka izina. Niyo mpamvu rero abavuzi gakondo tubasaba gukora umwuga wabo neza, bakabivanga, ntibabivange no kubeshya. Ubuvuzi turi gukora uyu munsi, tugaragara nk'abavuzi bakorera ahagaragara. Mu gihe rero wakoreye ahagaragara, ugakora ibyo ukora, za serivisi zawe z'ubuvuzi gakondo, ukabikora ubeshya abantu, uba uri kwica izina ryawe, wicira izina n'abandi muhuje akazi. Niyo mpamvu rero twavuze ngo abavuzi gakondo bakorera mu ngo, kuko urumva hari abavuzi gakondo bakorera mu ngo n'abakorera ahagaragara. Rero abavuzi gakondo uyu munsi ni benshi bakora ubuvuzi gakondo. Ni byiza rero ko tuzajya tunyuzamo tukabakangura, tukabahugura, tukabereka umurongo ngenderwaho, kugira ngo nawe muvuzi ukorera mu nzu wihisha agira icyapa kigaragaza ko ari umuvuzi gakondo, ubuyobozi buba bumuzi. Uyu munsi abo babeshya ni ba bandi batagira ibyapa, akagenda agakora network y'uko avura, akashyiraho abakomisiyoneri bamushakira abantu. Abantu. Noneho network igakura, yarangiza bikarangira yiswe umuvuzi gakondo, ariko utagira icyapa, leta itanamuzi. Icyangombwa. Itanamuzi, n'uwo musoro atawutanga. Adatanga n'umusoro. Ubwo se urumva uwo muntu aba atari cyambere yibye abaturage, yibye n'igihugu. N'igihugu. Ariko turacyagaruka ku marozi. Umuntu ntapfe, kuko abarozi hanze aha baratuzengereje, baratumaraho abantu umunsi ku munsi. Rero iyo uhaye umuti umuntu warozwe, ukamuvura neza agakira, akubona nk'umuntu w'igitangaza, avuga ati: "Uriya muvuzi Imana izamuha umugisha." Ese ntabwo twishimiye gusabirwa imigisha n'abo tuvura? Ntabwo ibyo bintu Ibyo ni byiza rero ko buri wese agiriye amahirwe yo kuvura umuntu agakira, uvuye wese akagusabira umugisha, ni izina ry'Imana, ijuru tuzaribona. Ijuru twazaribona. Twebwe tuzaribona kuko turi abakozi. Buriya dukorera Imana. Uyu munsi hari abantu benshi bibaza ngo abavuzi gakondo ngo bakorera amashitani, ngo bakorera za reka da. Abavuzi gakondo, hari abavuzi gakondo bafite impano, bavura neza, kandi abo bavuzi Imana ikaba izabaha n'umugisha, nabo bakazajya mu bwami bw'Imana. Rero ni byiza igihe uhuye n'ikibazo kibona kitasobanutse kubaza abaganga, kuko turiho kuba twabasobanurira cyangwa tukanabafasha, ni ibintu byacu, cyangwa tukanabavura. Rero ndongera kubibutsa za nomero zanjye za telefoni nk'uko muzibona kuri iyi channel. Kumpamagara ni ukuvuga ngo nta consultation yanjye ni ubuntu, turaganira, ntabwo nari naca amafaranga. Hari igihe kizagera mujye mumpa amafaranga, kuko mba nyakeneye. Kuba nafata isaha cyangwa iminota 10 ndi kuganira nawe ku ndwara yawe ku buntu, urumva ni promotion nkiri kubaha. Ariko ibijyanye no kuvura amarozi, uburozi, haba ubwo bw'ubugaburano cyangwa ubutegano, ni amasaha 2. Njye mba namaze kubukuramo. Wowe umukuyemo neza. Aba yamaze gukira. Umuntu akagenda ari tayari yaje. Nta kibazo. Oya, kuba waje warembye, uburozi bukumereye nabi, umva, Kujomba. mpita mbugukuramo, busigaho. Imiti uyu munsi ushaka kwibaza ngo imiti wowe yikurahe? Uyu munsi utazi nyakatsi ayinnyaho. Hari imiti ubundi ivura ayo marozi. Twifashisha, yes. Ntimugire ikibazo ngo wenda ngo nzajya ngo kwahira, reka mfite imirima y'iyo miti, ku buryo mba nyitegura nkayitunganya, uza ahita mbirangiza. Tubirangiza. Ntabwo ari ukuvuga ngo uhita nirukanka ibisambu, ntabwo ariko bimeze. Ngewe icyitwa icyatsi cyose ngiha agaciro, kuko harimo imbaraga z'Imana zikorera mu bimera. Mu bimera, yes. Kuko pièces de rechange z'ubuzima bwacu zishingiye muri bya bimera. Ni uruganda mbese ni ukuvuga ngo ama pièces yacu yose ashingiye muri bya bimera, kuko ni bimwe mu bidufasha mu kuba ubuzima bwacu bwagenda neza. Rero nshuti bavandimwe, ikiganiro cyanjye nakagaruka. Ni byinshi nzakomeza mbereka kandi mbasobanurira. Nzi yuko tuzarushaho gusigasira amagara kandi ubuzima bwacu bukagenda neza. Rero mukomeze kudukurikira muri benshi, kandi dukomeza kubasangiza amakuru meza atariho ivumbi, kuko amakuru nk'ayo ntabwo mwari muyafite. Hari abantu benshi babashije kumva ko uburozi buriho kandi buvurwa. Rero muzakira muri benshi. Murakoze.